Turabashuje bashuti bacu, bantu badukurikirana ku murongo wacu Emidazo TV. Tugarutse muri bya biganiro byacu bisanzwe bisigasira umuco nyarwanda. Nk'uko twabyiyemeje, twababwiye yuko tugomba gusigasira umuco wacu kugira ngo utazacika. Turabizi neza ko agahungu katagira umuco karacika. Ibyo ni ibisanzwe, ni umugani nyarwanda, turabizi. Tugarutse rero noneho kuganira ku ngingo ivuga ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane. Itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane izwiho nk'aho ari umunsi wo kubeshya. Umunsi wo kubeshya muri rusange, umunsi bigaragara yuko wanditse ku mbugo, kuri kalendari, kuri kalendari cyangwa ngengabihe. Niba twabyita ingengabihe mu Kinyarwanda ntabwo birashoboka, ariko icyumvikana ni kuri kalendari. Nubwo ari indimi z'amahanga dukoresheje aho ngaho, muratwihanganira. Turibaza tuti: se umunsi wo kubeshya wo ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane koko ni umuco, ni umuco nyarwanda ku buryo wasigasirwa, ni umuco nyarwanda ku buryo ufite indangagaciro, ni umuco nyarwanda ku buryo ufite kirazira? Kuko bigenda bigaragara yuko kubeshya, iyo ubeshya umuntu ubwabyo, tugiye no mu ijambo ry'Imana, kubeshya ni icyaha. Kubeshya ni icyaha, tutitaye ko wenda ari ibyaha bindi twazaniwe wenda n'abakoloni, ariko kubeshya si byiza muri rusange, kubeshya ntabwo ari byiza. Niho wakwibaza uti: ese ingaruka zituruka mu kubeshya kuri iriya tariki ya mbere y'ukwezi kwa kane ziba ari ibyaha? Ese leta hari icyo izivugaho? Ese hari ubwo ibakurikirana, nibuze ikarenganura abo bantu barenganiye mu kubeshya, bitewe n'uko hariho umunsi twakwita ko ari umunsi mukuru wo kubeshya ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane? Muraza kugenda mutubwira, ariko nako tubabwira uko tubibona. Twebwe nka Emidazo TV, uko tubibona, umunsi rwose wo kubeshya wo ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane ntabwo wari ukwiriye, kubera yuko utanga ingaruka zitari nziza, cyangwa se mo kimwe abawukoze, abawushyizeho, simbarwanyije, ariko bazatugaragarize ibyiza byawo, tugaragarize inyungu zawo, tugaragarize ko tugomba kuwushyigikira koko. Ariko mu bigaragara ntabwo rwose umunsi wo kubeshya wari umunsi wo mu muco. Ubibona gute ra? Njye rero nanjye ntaguciye mu ijambo, Dazo, buriya ikijyanye n'umunsi wo kubeshya, icyo ngitekerezaho bo, rimwe na rimwe nkeka ko ari umunsi ushobora gufasha abantu nko kuva mu bujiji, kuko nanone umuntu ashobora kukubeshya, yamara kukubeshya ikintu ugahita uhubukira gukora igikorwa runaka kitari gikwiriye cyangwa gishobora gushyira ubuzima bwawe mu kaga, nyuma y'uko wihutiye iki guhubuka kandi bakubeshya. Aho singuciye no mu ijambo, n'ubundi mu busobanuro bwabo, nubwo nacukumbuye neza nkitegereza, ubundi wari itariki ya mbere y'ukwa gatanu. None itariki ya mbere y'ukwa gatanu harya siyo bahinduyeho umuganura? Tariki ya mbere y'ukwa gatanu, oh, turaza kubireba, ntabwo ari Ntabwo ndi kubitindaho sure cyane. neza. Ariko n'ubundi uwo munsi witwa umunsi witwa mu ndimi z'amahanga, sinzi niba ari n'umunsi mpuzamahanga, ndaza kubanza mbirebeho neza, ariko ubundi witwa Fool's Day. Ni umunsi fool, ubundi ni ikigoryi cyangwa ni umusazi cyangwa ni ikimara, ni umunsi nyine w'ibigoryi. Mu busobanuro bwawo, ni umunsi ngo wo gukora ubugoryi no kureba ubugoryi no kwirinda ubugoryi. Urumva rero ntaguciye mu ijambo. Urumva, muri urwo rwego rimwe na rimwe biba ngombwa ko umuntu ashobora kubeshywa cyangwa akabeshya undi. Ikibazo Gusa nanone wenda nkeka ko bibaye bikabije aribwo byaba bibi. Ikibazo kirimo ni inyito yawo. Ubuse nimba witwa umunsi w'ubugoryi, ubugoryi ni akamaro? Rimwe na rimwe reba, ubugoryi bwigisha abantu. Bwigisha abantu, ushobora kwigisha abantu, kuko bon, ikintu n'ubundi message irimo ni ukugira ngo bakore ubugoryi kugira ngo bunirindwe, kandi ntabwo wakwirinda ikintu nyine kitabaye. Utakoze. Kitakozwe. Ariko ingaruka rero zirimo nicyo kibi, niko kabi wa mugani wa za mvugo z'iki gihe zaje z'urubyiruko.